nubundi kubyitwa ntacyo bitwaye ahubwo uwo mutima wo kugira ngo uburyo byakira n'uburyo ubifitiye inyota ushaka abantu babivuga aho byabaye imbere y'Imana cyane kubahwa kwitwa barabi abigishwa ibyubahiro bega niduhura bitembwira abantu uyu mukozi w'Imana murebe afite amavuta kandi nawe batabyumva niba ntabivuze bikamubabaza utazi icyo kintu ko umuntu ashobora kuvuka ubwa kabiri koko nukuvuga ngo abafarisayo barabigisha amategeko barayigishaga cyane mu masinagogi bakunda kwigisha amategeko bimwe mu buryo bucukumbuye urumva ikindi bari abayobozi b'amasinagogi ubwo ni ibintu bitatu abafarisayo amategeko bari barayize abafarisayo icyo ni cya kabiri barayigishaga icya gatatu nibo bari abayobozi bo mu masinagogi Bibiliya yibita ngo nabigisha ngo nabakuru bitaga abakuru ariko Bibiliya ntabwo bivuga ngo barabyitaga abakuru icyakoza barabigisha ariko naho turaza kubisubiramo neza dore ikibazo kirimo barabyambaraga mwibutse ko barabyirataga ariko Bibiliya yavuze ngo umwana w'umuntu nuko guhabwa iki ubutware n'ubwenge n'ubwande ubwo ni Yesu niwe nyir'ubwenge bwose sawa mwibutse ko bari abanyabwenge bari barigize abanyabwenge bakomeye cyane ahubwo sawa komeza icyakane n'imbaraga nibo nyir'imbaraga nta wundi ukwiye kwirata imbaraga ze twongeye kubaha ikaze nshuti bene data mwese mu kurikirana ijambo ry'Imana tubagezaho buri munsi kuri YouTube channel yacu Revelation Ministry kandi tukomeje kubashimira cyane abakomeza kubana natwe buri munsi abakora comment abasharing inyigisho mu bandi ndetse n'abakoze subscribe turabashimiye cyane ariko kandi tukomeje kurarika n'abandi mwese abazungu ubutumwa bwiza n'abandi batarayikora mukore subscribe ndetse no kukazugira rero jambo ryo hasi ritukura mukore like mukore share hanyuma mu utange comment ku kiganiro cyacu tugiye gukora kandi byose ni mu bikora muzamuri gushyigikira umurimo w'Imana haba mu ruhande rwacu muri kudutera amaka nyabugabo muri kuduteramo imbaraga yuko ibyo dukora koko hari abantu b'Imana kuko babikurikiranye ikindi kandi muzamuna dushyigikira kuko ejo bundi tuzaba tugeze mu rwego rwiza rwo gutanga ubutumwa noneho ariko biri smart rero mudufashe cyane kandi Imana izabibahembera uyu munsi twari bateguje tubabwira yuko tuzatanya gutumira abakozi b'Imana bakaza tukaganira kuri topic twari tumaze iminsi turi kuganiraho murabizi ko turi kuganira igitabo cy'ibyahishuwe twari tumaze iminsi turi kwiga igice cya 5 cy'ibyahishuwe twahere ku gice cya mbere twatuze ku gice cya 5 hanyuma igice cya 5 twari turi kwigamo ibintu bigeze ku 8 navuga ngo ni nk'ingingo nkuru zigaragara mu gice cya 5 cy'ibyahishuwe izo ngingo nkuru reka kugira ngo mbone uko tubyinjiramo neza reka nongeze zisubiremo ni ukuvuga ngo ingingo ya mbere twabonye ni kiriya gitabo cyari mu kuboko kw'iburyo kw'Imana noneho twaribazaga iki gitabo kuki cyari mu kuboko kw'iburyo kw'Imana ni kibe mu kw'ibumoso ikindi kandi ese iki gitabo cyari ikihe iyo ni ingingo ya mbere twizeho ingingo ya kabiri nuko cyari cyanditsweho imbere ndetse n'inyuma noneho twaribazaga ese iki gitabo ni ibiki kuki cyari cyanditsweho imbere n'inyuma n'ubuye busobanuro Imana ishatse guha abatuye isi kuki cyanditsweho imbere kikaba cyanditsweho n'inyuma icya gatatu ingingo ya gatatu ni ibyari bicyanditsemo ese ibi byari bicyanditsemo ni ibiki twasobanuyemo bimwe bikeya kuko ni byinshi ntabwo umuntu yabivanga azabirangize n'isi yose yahaguruka ntiyabivanga birangize ariko twavuzemo nk'ibintu bitandatu mu byari bicyanditsemo ingingo ya 4 twasobanuye ese ibi byari bicyanditsemo byarebaga nde n'abantu cyangwa ni Yesu twabonye ko ibi bintu byari bicyanditsemo byarebaga abantu ntabwo byarebaga Yesu ingingo ya 5 yarabazaga ngo ese iki gitabo ko twabonye ko Yesu ari wakibumbuye yakibumbuye mbere yuko ava mu ijuru asa mu isi cyangwa ni nyuma yuko amaze kuva mu isi asubiye mu ijuru ingingo ya 6 twari turimo turigaho kuri iki gitabo ngira ngo twabwiye ko ari ingingo 8 ingingo ya 6 twari gusobanura uburyo Yohana yabonye Yesu afite amahembe 7 n'amaso 7 nutwo turi kwibaza ese Yesu agira amahembe
ese Yesu ko ari umbo bibitubwira ko n'umwana w'umuntu, ariko Yohana amubonye afite amahembe ngarindwa. Ese umuntu agira amahembe? Twasobanuye kuri aya mahembe, twarayavuze aya mahembe icyo byari bishatse kuvuga, kandi nabwo ntiturangiza ko dusigaje akantu kamwe ko gusobanura amaso arindwi ya Yesu. Hanyuma ingingo ya karindwi twasobanuye uburyo Yohana yarize. Ese niki cyarije Yohana ibyari muri cya gitabo? Ingingo ya nyuma ya 8 ari nayo twatumirije umukozi w'Imana araje abibwire, ni ingingo ivugwa ku bisingizo birindwi ibizima abakuru abamarayika basingije Yesu ubwo yamaraga gukura kiriya gitabo mu kuboko kw'iburyo kw'Imana akitegura kumena ibimenyetso birindwi gifatanije. Mbere y'uko rero kugira ngo twinjiremo dutangire turebe tuganire kuri iyi ngingo, kuko nayivuzeho gatoya, reka banze nakira umukozi w'Imana mubone iburyo bwanjye nabatumirije kugira ngo tubashe kugana kuri iyi ngingo, abanza bibwire abasuhuze, hanyuma umukozi w'Imana Adrien, amahoro y'Imana bane nawe. Oya ntacyo kadusuhuzanye, turaza gukaraba n'ubundi kwa twakarabye, turaza kongera gukaraba kubera iyi ndwara ya coronavirus, turongera tubikore. Hanyuma turagira ngo wibwire abadukurikiranye, wibwire imyirondoro yawe kugira ngo dufatanye, twagutumiye kugira ngo tuganire kuri iyi ngingo. Naye nayikubwiyeho kandi ndumva ndongera bisubiyemo, tubone kwijyamo noneho mu buryo bwimbitse. Murakoze cyane, Yesu abaho umugisha. Amazina yanjye nitwa Habarurema Adrien cyangwa Adrien Habarurema, ndi umugabo, umugore ndetse n'abana, ndakijijwe, nanjye ngira channel, YouTube channel yitwa Horebu TV. Imana iduhane umugisha. Ati ngira YouTube channel yitwa Horebu TV, Horebu TV, iyo niyo channel ye. Ubwo nawe n'umukozi w'Imana mwaje mukurikirana n'ubutumwa bwiza atambutsaho. Hanyuma rero twamutumiye, burumva afitemo experience ku bintu byinshi, haba kwivuga butumwa, haba kuri ibyo birebana na social media, urumva ko nawe afite ubutumwa bwiza atambutsa, n'ibindi tuzajya tugutumiriza rero. Ariko icyo twagutumiriye cyane ni kuri iyi ngingo ya 8. Mbere yuko twinjiramo reka mbanze some, hanyuma tumara gusoma nkubwire icyo tugendereye kuri iyi ngingo, hanyuma dusobanukirwe. Ibyashuwe igice cya 5 umurongo wa 10, reka wenda duhera ku murongo wa 11 n'uwa 12. Haratubwira ngo ndareba numva ijwi ry'abamarayika benshi bagose ya ntebe na bya bizima n'ababakuru, umubare wabo wari inzovu, inshuro inzovu n'uduhumbi n'agahumbagiza. Bavuga ijwi rirenga bati, aha no tugiye gukora bya bisingizo birindwi, bahora basingiza Yesu bitewe n'uko ari wemeye gukura igitabo cyari mu kuboko kw'iburyo kw'Imana, akaza kumena amabanga kirimo, nga ayatubwire tubashe kuyamenya, duhungire kuwiteka dukize. Kuko kira gitabo cyari kirimo ibintu bibiri, harimo amabanga y'Imana y'ibyizi tugambiriyeho, haba ku itorero, haba ku batuye isi, ariko akazamo n'amabanga nanone ya Satani, Imana izi twe tutazi, agambiriye ku itorero no ku batuye isi. None hagomba kuboneka uza kumena ayo mabanga kugira ngo tumenye amabanga meza y'iby'Imana tugambiriyeho, tumenye n'amabanga mabi Satani tugambiriyeho y'ibibi, duhungire kuri Yesu wari umaze kudupfira, hanyuma tumwizere adukize ibyo bibi Satani agambiriye. None niyo mpamvu Yesu amaze kwakira igitabo, ibizima abakuru 24 ndetse n'abamarayika ngo bikubise hasi bamusingiza mu bisingizo birindwi tugiye gusoma aha ngaha. None ibisingizo tugiye kubisoma, impamvu nagutumiye rero niyi, ni umurongo umwe tubuze gusoma. Yesu yabwiye intumwa ze, ariko babwira ngo gukenuka kwanyu no kutaruta uko abanditsi n'uko abafarisayo, muzinjira mu bwami bwo mu ijuru. Aha turaba dushaka n'iki? Turaba dushaka kureba icyo abafarisayo bari baratwaye Imana kugeza ubwo Yesu abona ko ibyo bakora byose ari ubusa, nta kintu bamariye, kandi ari abayobozi b'idini. Reka tubanze dusome noneho rero umurongo wa 12 aravuze ngo bavuga ijwi rirenga bati, umwana w'intama watambwe niwe ukwiriye guhabwa ubutware. Icyo ni igisubizo cya mbere, n'ubutunzi. Cya kabiri n'ubwenge. Icyo ni cya gatatu n'imbaraga. Icyo ni cya kane no guhimbazwa. Icyo ni cya gatanu n'icyubahiro. Icyo ni cya gatandatu n'ishimwe. Icyo ni cya karindwi. Ibi ni ibisingizo birindwi ibizima abakuru 24 abamarayika bahora basingiza Yesu mu ijuru. Kandi noneho
ubwo niba ibizima bibivuze n'abakuru n'abamarayika no mu isi bigomba gusohora tu dukwiye kwemera ko ari we nyir'ubwenge no guhimbazwa n'ubutware n'imbaraga n'ishimwe n'icyubahiro dukwiye kubyemera akaba ari we ubihabwa nta wundi mu isi ukwiriye kubimutwara nta wundi ukwiriye gushimwa mu isi ntawe ukwiriye guhabwa icyubahiro ni Yesu wenyine wenyine nyiri navuga ngo niwe ufite ubuzima bw'ibyaremwe byose mu biganza bye. Aha ibisingizo 7 saha byavuzwe gusa ahubwo hari n'ahandi hano mu byahishuwe n'ubundi byongeye biravugwa mu byahishuwe igice cya 7 umurongo wa 11 kugeza ku murongo wa 12 aha naho abamarayika barabivuze. Reka twasome twumve. Nuko abamarayika bose bari bahagaze bagose ya ntebe nabo bakunda bya bizima bine bikubita hasi bubamye imbere y'intebe baramya Imana bati amena, amahirwe n'icyubahiro n'ubwenge n'ishimwe no guhimbazwa n'ubutware n'imbaraga ibi by'Imana yacu iteka ryose amen. Nukuvuga ngo aha batweretse ko noneho biri gusingizwa Imana hariya batweretse ko bisingizwa Yesu kandi Yesu n'Imana ntiwabatandukanye. Iki nacyo n'icyigisho tuzongera tugakora iyi topic tuzayigarukaho nayo urumva ko tubafitiye byinshi tubafitiye uruhisho kugira ngo tumenye ijambo ry'Imana. Hari igihe tuzagana tugane no ku butatu bwera bw'Imana. Yesu n'Imana ntiwabatandukanye. Hariya mu byeshushe cya 5 umurongo wa 12 tubonye ko ibisingizo byasingijwe Yesu ariko hano 7 11 na 12 batweretse ko ibisingizo byasingijwe Imana ntabwo rero wabatandukanye. Hanyuma rero ni ukuvuga ngo hari umurongo ushaka ko dusoma nituma kusoma ikibazo turi bwibaze n'iki kubera iki abafarisayo Yesu yavuze iki kintu ese ntibaba wenda hari ikintu baba barakoze muri ibisingizo by'Imana bagakoraho bigatuma Imana ibona ko ibyo bakora byose barushywa n'ubusa. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice ni cya 5 umurongo wa 20 aha ni Yesu wavuze iri jambo uwo aryivugiye mu kanwa ke ariko bwira intumwa zatonje 11 yarababwiye ngo kandi ndababwira yuko gukiranuka kwanyu ni kutaruta kw'abanditsi no kw'abafarisayo mutazinjira mu bwami bwo mu ijuru. Ubwo mperuka gusobanura nigisha abantu kuri iyi nyigisho nababwiye ko abafarisayo icyo bazize kuko urumva abafarisayo icyambere bari barize amategeko ya Mose birari 5 bya Mose itangiriro kuva Balewi kubara gutegeka kabiri. Hanyuma ni kuvuga ngo aba farisayo tubonye ko amategeko bari bageze naho bayambara ku myenda yabo babaga yambaye hano no ku nshunda z'imyenda yabo niko Yesu yavuze yabaga yanditseho. None ikibazo gihari wenda nari nihuse ikindi nibo bari bashinzwe kuyigisha barabigisha amategeko. Urugero ni nka Nikodemu giye yasangaga Yesu nijoro Yesu ari kwigisha ibyo kuvuka bwa kabiri. Nikodemu yamusanze aramubwira ngo niko ngewe imyaka ngezemo n'ukuntu ngana ni gute umuntu ashobora gusubira hamunda ya nyina akavuka kabuhinja bibaho. Yesu aramubwira ati ukaba uri umwigisha amategeko ukaba uri umufarisayo wo mwigisha amategeko ukaba utazi icyo kintu ko umuntu ashobora kuvuka bwa kabiri koko. Nukuvuga ngo abafarisayo barabigisha amategeko barayigishaga cyane mu masinagogi bakunda kwigisha amategeko bimwe mu buryo bucukumbuye. Urumva ikindi bari abayobozi b'amasinagogi ubwo ni ibintu bitatu. Abafarisayo amategeko bari barayize abafarisayo icyo ni cya kabiri barayigishaga icya gatatu nibo bari abayobozi bo mu masinagogi. Bibiliya yibita ngo nabigisha ngo nabakuru bitaga abakuru ariko Bibiliya nta rwo bivuga ngo barabyitaga abakuru icyakoza barabigisha ariko naho turaza kubisubiramo neza. None niba abantu bari bameze gutya ikindi Bibiliya yongeye kerekana ko abafarisayo ubwo tuza ko cyakane ko twatubanye ibintu bitatu. Abafarisayo bari abantu bakunda gusenga amasengesho rudaca bari abanyamasengesho babigize umwuga mu gihe biki gihe bimaze kubananira gusenga buri rubara abanyamasengesho. Icya gatanu abafarisayo bari bazi kwiyiriza ubusa ngo mu cyumweru birizagamo kabiri aho turaza kubyerekana muri Bibiliya aho ibivuga. Ikindi abafarisayo ngo bari bazi no gutanga amaturo n'icya 10
ikintu cyitwa idini bari barisobanukiye cyane kuko gukora imirimo y'idini bari babisobanukiwe ngo baragitangaga icya cumi n'amaturo ntabwo bibeshya ngo babe bari icya cumi. icya gatandatu abafarisayo ngo bari bantu bakunda gusengera mu mayira mu masinagogi hose bakabikora ariko bakabazi no gukorera Imana ngo bari bazi no gutanga bari bazi gutanga. Ibyo tuza gusanga muri Matayo igice cya 6 uhera ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 5 bari bazi no gutanga. None ikibazo Yesu niba atanze urugero rwo kutajya mu ijuru ari kubwira abigishwa be arababwiye ngo gukiranuka kwanyu ni kutaruta uko abanditsi nuko abafarisayo ubwo abanditsi n'abandikaga ayo mategeko ntabwo muzinjira mu bwami bwo mu ijuru. Ikibazo gihari bivuga abafarisayo ntabwo bari bazi icyo bakora, ibyo bakoraga byose ntibyashimwaga imbere y'Imana. Imana ntiyari bazi ntiyanabemeraga kandi abayobozi b'amadini bakomeye. Ni ikihe kibazo bari bafite kugeza aho Imana ibwira abigishwa be Yesu abwira abigishwa be ngo gukiranuka kwabo ni kutatu kwabonetse kwa farisayo ntabwo bazinjira mu bwami. Ni ikihe kibazo bari bafite aho wambwira nk'umuntu nawe umusesenguzi ucukumbura ijambo ry'Imana? Urakoze cyane. Yesu aguha umugisha. Urambwiye ati Yesu yabwiye abigishwa ati nimutagira gukiranuka kuruta kw'abanditsi uko abanditsi n'abafarisayo. Mbibutse ko nk'uko bivuze bariyirizaga bakoraga umurimo w'Imana jari batangaga icya 10 bati bakabakomera amashyi. Babawe none Yesu abatanzeho urugero ndetse rutari rwiza abwira abigishwa abaha ikigereranyo ko nibatagira gukiranuka kuruta uko abafarisayo. Wambaza ati urambaje ati impamvu ni iyi dore impamvu ni iyi ni rya jambo usome mu byahishuwe nushaka kwasura ibice bitanu umurongo wa 12 na 11. Aha nta yindi mpamvu katwinjiremo turebe rwose. Usome gake haravuze ngo ndareba numva ijwi ry'abamarayika benshi bagose ya ntebe na bya bizima na ba bakuru umubare wabo wari inzovu inshuro inzovu n'uduhumbi n'agahumbagiza. Bavuga ijwi rirenga bati aha ni bavugwa bya bisingizo biri. Igisingizo cya mbere baravuze ngo umwana w'intama atambwe. Igisingizo cya mbere ni ukwiriye guhabwa ubutware. Aho hasurinye rero dore ikibazo kirimo barabyambaraga. Mwibutse ko barabyirataga ariko Bibiliya yavuze ngo umwana w'umuntu ni ukwiriye guhabwa iki? Ubutware. Soma handi. Umwana w'intama ni ukwiriye guhabwa ubutware. Icya kabiri n'ubutunzi n'ubwa Kristo. Ubwo butunzi bwo mu isi n'ubwo mu ijuru bwa Kristo. Soma. Icya gatatu n'ubwenge n'ubwande. Ubwo ni Yesu niwe nyiri ubwenge bwose. Sawa. Mwibutse ko bari abanyabwenge. Bari barigize abanyabwenge bakomeye cyane ahubwo. Sawa komeza. Icya kane n'imbaraga nizanye nibo nyiri imbaraga nta wundi ukwiye kwirata imbaraga ze ariko baraki barazirataga birataga imbaraga. Sava voilà. Icya gatandatu no guhimbazwa. Ukwiriye guhimbazwa ninde? Ni Yesu. Bagiraga gute? Barihimbazaga. Bashaka ko abantu babahimbaza baguhimbazwa. Yes. Bakanihimbaza. Icya karindwi ni icyubahiro. Icyo ni cya gatandatu ni icyubahiro. Icyubahiro ni cyande? Ni cy'Imana. Kandi bashakaga ko bagira gute? Kandi bo bahabwa icyubahiro. Nibajya mu masoko no mu maguriro bavuga ati Rabbi Mesiya mwigishwa. Ariko ukwiriye kuvugwa Rabbi ninde? Ni Yesu. Ariko bo barabishakaga. So icya nyuma ni ishima. Bashaka kugira gute? Gushima. Dore nta kindi cyatumye Kristo avuga ibyo bintu. Nta kindi cyamuteye kubwira abigishwa ngo nimutagira gukiranuka jarike kuruta uko abafarisayo n'abigisha amategeko. Ni nabo bigisha amategeko. Hari abanditsi bayandikaga hakaba n'abayigisha aribo bafarisayo. Ntabwo muzabona dore bari barajyanye icyubahiro cy'Uwiteka basigaye bihimbaza. Wambaza ngo iki gihe bimeze bite? Iki gihe kimeze nk'icyo gihe. Aho wise wihuta ndashaka ko tubaza tukava kuri abafarisayo kuko
iki kiganiro bene data ni ikiganiro navuga ngo gifite igihe kirekire kitazarangira vuba kugira ngo iki kiganiro twababwiye ko cyane kirareba ku bantu bavuga ko ari abakozi b'Imana, ariko kandi nubwo bavuga hari n'ababizi neza ko kuko ari Imana yabibagize, ariko hari n'ababyiyita. Iki kiganiro kirareba kiraza ku bapasitoro, ku bashumba, ba reverandi, ba apotre, ba bishopu, ababwiriza butumwa bwiza, ba evangeliste abantu mukunda kwita ngo nabo ubushake, ariko buryo abasaba ubushake ngo nabo muhamagaro, buryo abo ubushake nabahembwa babihemberwa, ariko umuntu ubikora atabihemberwa burya niwe ubikorana umuhamagaro. Hanyuma ikiganiro kirareba abahanuzi, kirareba abaririmbyi, abandi babahanze ku giti cyabo n'abaririmbyi bari hariya, kuko cyane tugiye kwibanda ku kintu cyitwa ari intumwa za Yesu ndetse n'abafarisayo, abayobozi b'amadini. Nibo tugiye kwibandaho turebe umurimo bakoraga ko nta gaciro ufite imbere y'Imana kandi barakoreraga Imana. Ni ibintu bari bajyanye Yesu, bari baranyaze Imana. Niyo mpamvu twe dushaka kwinjiramo, mubwiye urashaka guhita wihuta kandi shaka ko tuzabivuga twitonze cyane tukabicukumbura, kuko tuzabivana kwa farisayo tubizane kuri iki gihe, ariko tumaze turebe defo y'abafarisayo, turebe ikibazo bari bafite n'iki. Voilà, tubonye ko mu bisingizo birindwi uvuze bari barabitwaye Yesu koko. aricyo se Yesu yarasigara. utumye mite nibuka abantu benshi dushaka, hari ahantu ushaka nibuze ko twinjira tugasoma kugira ngo twumve Matayo ko hari ibintu uvuze numva neza birimo koko. Urugero no kuvuga ngo mu bintu bari baratwaye koko ishimwe bari bararitwaye, ntabwo bashaka Imana ishimwa, bagizeho bumva ko aribo bagomba gukora ibintu bagashimwa bonyine, bemerwe babe barabi abigishwa mu masinagogi babapfukamire, biyirize bigaragare biberanye nk'imibeya nk'uko birigi bivuga, bakiyiriza bakajya mu butayu bakabigaragaza bagakora kandi cyitonderwa n'iyi minsi yo kwiyiriza yabo ya kabiri mu cyumweru yarizwe cyane rwose. Kandi Bibiliya iravuga ngo nuwiyiriza ujye mu nzu yawe ukinge n'umutima w'imbere no mu nzu, hanyuma wisiga amavuta. Mwibutse ko bo barabigaragazaga, bambaraga amategeko yo gukiranuka, bagaragaza ko bakiranuka, icya cumi baragitanga bavuga ko ari abahanga rwose. Ariko icyitonderwa, Yesu atanze urugero, abavuzeho, abwira abigishwa ko mutagira gukiranuka kuruta uko abafarisayo biyiriza, bambara amategeko babyize, bazi itangiriro, bazi kuva abisirayeli bava mu Egiputa, bazi Abalewi, bazi igitabo cyo kubara, bakamenya no gutegeka kwa kabiri, babyambara bazi icyo bita gukiranuka, tape pare tape mu kinyi bivuye gukiranuka guturuka mu mategeko, ku mategeko. Ariko uyu mutima unezeza Yesu, uyu mutima ushobora gutuma Imana ihaguruka igakora igitangaza, uyu mutima unezeza Imana, bihita binyibutsa ijambo riri muri Yesaya havuga ngo bajya banshimisha iminwa, imitima yabo, ariko imitima yabikamba kure, nayishaka sinyibone. Ndabareba batanga icyacumi, ariko ku mutima shwida. Ndabareba biyiriza ibiri bayirangije, ariko ku mutima shwida. Ndabareba bavuga ubutumwa, ariko ku mutima shwida. Mbibutse ko nk'uko bivuze wari ugiye gusoma, hari aho yigeze avuga ngo bafarisayo muzabona ishyano namwe banditse, icyitonderwa mujya muminina umuvu, ariko nuko mu minini ingamiya murayimira bunguri. Ikindi ngo abantu bazaho muri bakunze kwa gukiranuka kw'amategeko, ariko Imana yabashaka mu mirimo ikababura. Nugize ukuri kwicyamenye iyo agiye mu bandi muramuca. Ahubwo Yesu aho yaravuze ngo bazererezwa mu ngo no mu mayira bari gushaka ngo umwe bahindura, ariko iyo bamuhinduye ngo abakuba inkubwe ebyiri z'uko bo bameze.
urumva ni ukuvuga ngo wowe urushaho kuba mubi cyane. Noneho kugira ngo twinjire turimo kwinjira, iki kintu kizamo kuba barashimishaga Imana umunwa ariko umutima ukaba kure, hari impamvu yabyo ariyo twinjiyemo hano. Ibi bintu batwaye Imana, kuko ushobora kwitwa umuvugabutumwa, ushobora kuba umwigisha, ariko nkagira ikuntu imbere y'Imana nitwara ku buryo Imana ibona ko nashaka kuba ariyo nubahisha ahubwo nishaka kubaho. Noneho icyo gihe rero umunwa wanjye niwo ukora uko imbere y'Imana sinemera. Ndashaka ko banyubaha ariko Imana ishaka ko yubaha. None katubanze dusome bene data, dusome ijambo ry'Imana. Dufate impu dusome, izi ni impu baro ni kwazisa. Dusome, turimo kureba, tubonye biriya bisingizo birindwi, tubonye mu byahishuwe bisingizwa Yesu, bikongera gasingizwa Imana. Tubonye ko abafarisayo abanditsi ndetse dushyizemo n'abandi Yesu atavuze abasadukayo bose bari baratwaye bimwe mu bisingizo bya Yesu. Nta na kimwe ngo bari baratwayemo ikintu cyitwa ishimwe. Bakoraga ibintu bagira ngo aribo bashimwa. Ikindi bari baratwaye Imana icyubahiro, bakashaka ko aribo bubahwa aho kugira ngo Imana yubahwe. Bari baratwaye Imana ikintu cya gatatu, guhimbazwa, bakakorera ibintu byose kugira ngo bahimbazwe n'abantu aho kugira ngo Imana yihimbazwa. Barigize abanyabwenge, bagaragaza ko ari ubwenge kandi Imana ari nyir'ubwenge. Ubwenge bashaka kwigaragaza ko ari abanyabwenge cyane. Ubwo Imana bagaragaje ko nta kimaze. Batubwira ibisingizo birindwi. Umwana w'intama watamu, icya mbere no kurerwa ubutware, bashitse kugira abatware bakomeye. Icya kabiri n'ubwenge, icya gatatu n'ubutunzi, icya kane no guhimbazwa, icya gatanu n'imbaraga, icya gatandatu n'icyubahiro, icya karindwi n'ishimwe. Ibi bisingizo byose bari barabitwaye cyane. Noneho tugiye kubisoma mu magambo ahangaha dusangamo hano, wagiye ugarukaho umukozi w'Imana. Reka dusome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya gatandatu, turebe igice cya gatandatu umurongo wa mbere tugize ku murongo wa 5. Aha turasangamo bimwe mu byo bari baratwaye Imana muri bya bisingizo. Yesu yaravuze ngo mwirinde, duhere ku murongo wa mbere, nimugakorera ibyiza byanyu imbere y'abantu kugira ngo babarebe. Kuko nimugira mutyo ari ntangurano muzagurerwa na so mu ijuru. Ahubwo nugira ubuntu ntukavuze ihembe imbere yawe, nk'uko indyarya zigira mu masinagogi no mu nzira ngo bashimwe ngo bashimwe n'abantu. Izi ndyarya zivuzwe ni abafarisayo, ni babanditsi. Nkwibutse ko Yesu aravuze ngo mwirinde, kandi ndagira ngo ntimugakorere ibyiza byanyu imbere y'abantu kugira ngo barebe. Kandi bo babikoraga kugira ngo ntubibona se ko Yesu bivuze hano bashimwe, ngo babikora kugira ngo bashimwe n'abantu, kandi bakabikorera hehe? Mu masinagogi no mu nzira. Oga masinagogi ni mu midugudu, twayita isengero, nuko uyu munsi tuzita isengero. Mu nsengero aho abantu babarizwa. Ndumva tutagiye kujya mu idoni. No, urumva we yavuze masinagogi ashyiramo no mu nzira, ubwo ngo n'ibyo bakoraga mu nzira aho tuba, twahura muye nawe mukozi w'Imana atiriye abana Yesu ashimwe. Kuko mbona abana bari aho ngaho, abana nafite ko nari mfite 5 aha ngaha akira mukozi w'Imana, akira bino 5 rwose ugende ubeho. Kuko mbikoze kugira ngo abantu bagende bashima bati turamuntu agira neza, uriya bishop, uriya pastor tijarika mu butumwa atije yahuye n'umuntu mbona mu 5 turana n'umuntu. Urumva namaze gushima. Yesu abise ngo ni indyarya, babikorera mu nzira, babikora mu sinagogi ni indyarya. Kumbi wabuza inzo ngo bashimwe n'abantu. Kumbi wabuza inzo nzayagutangira ariko bikorera mu bantu kuri WhatsApp, ku rubuga. Reka tubanze dusome kuko iminota imwe yaducika, tubanze turangize kuko ibi tuzabigarukamo tubisesengure cyane mu buryo bucukumbuye. Bene data tubibutse ko ikice cya 6 n'icya 5 n'icya 7 turi gusomana muri Matayo. Ikice cya 5, icya 6, icya 7 niyo fondasiyo yivuga butumwa rya Yesu. Ngo ivuga butumwa Yesu yakoze ryose, fondasiyo yaryo naho tuvuze. Ibintu byose yavuze biza bishingiye kuri ibi ngibi yavuze. Noneho rero umurongo wa 3 yaravuze ngo wehoho nugira ubuntu, ukuboko kwawe kw'ibumoso kwe kumenya icyo ukwiburyo gukora, ahubwo ugira ubuntu bwawe wiherereye, nuko so ureba ibyiherereye azakugororera. Noneho umurongo wa 5 hano Yesu agaragaje mu gukora ko babikorera kugira ngo bashimwe. Noneho ahandi ho agiye kubigaragariza mu masengesho. Amasengesho nagiye kugaragaza ko nabwo basenga kugira ngo abantu babeme. Aravuze ngo nimusenga mukamera nk'indyarya
kuko bakunda gusenga bahagaze mu sinagogi no mu nzira ngo abantu babarebe. N'amasengesho bakoraga kugira ngo abantu nanone kandi babarebe, yagera mu nzira akaba arapfukamye arasenze. Ibyo tuzareba na bamwe mu banyamadini basenga no mu nzira y'isaha yabigeze yo gusenga bahita bapfukama ngo abantu barebe ko ari abanyamasengesho. Bafite inshuro zingahe zose basenga ku munsi. Hanyuma aravuga ngo wowe nusenga ujye winjira mu nzu ubanze ukinge urugi uhere ko usenge so mwihereranye, nuko so ureba ibyiherereye azakugororera. Reka dusomera ahandi wahoze uvuga, hanyuma dusige tubasigiye aya magambo mukomeze ramwe muyacukumbure muyasome, kuko tuzagenda tugarukamo turi kwiga kuri iki kintu. Matayo 23 uhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo nibuza 11. Haravuze ngo maze Yesu avugana n'iteraniro ry'abantu n'abigishwa be ati, abanditsi n'abafarisayo bicaye ku ntebe ya Mose. Urumva ngo bicaye ku ntebe yande ya Mose, baramusimbuye nibo bahindutse ba Mose. Nuko rero ibyo bababwira byose mubikore mubiziririze, ariko imigenzo yabo mwe kuyikurikiza kuko ibyo bavuga atari byo bakora. Kitondera mubikore mubiziririze, ariko imigenzo yabo mwe kuyikurikiza kuko ibyo bavuga atari byo bakora. Rya jambo twese tuvuga ngo bamushimisha iminwa ariko imitima ikaba hehe kure. Yesu ari kugaragaza ya shusho igituma yabwiye intumwa zikababwira ngo gukiranuka kwayo ni kutarato kw'abanditsi no kw'abafarisayo, ari kwerekana ibibi byabo. Dukomeze. Bahambira imitwaro iremereye idaterurwa bakayihekesha abantu, ariko bo ubwabo ntibemere kuba bayikozaho n'urutoki rwabo. Umva we, arongera ahubwo imirimo yabo yose bayikorera kugira ngo abantu babarebe. N'impapuro bambara zanditswe amagambo y'Imana bazagura bakongera inshunda z'imyenda yabo, kandi bakunda imyanya y'abakuru mu birori. Bibiri tubwira ko umukuru ari Yesu, baraje nibyo ari busorezeho. None bashaka kuba bakuru ngo kandi bakunda imyanya y'abakuru mu birori n'intebe z'icyubahiro mu sinagogi. Urumva na cya cyubahiro ryashimwe cya gisinzo cy'icyubahiro nacyo baragitwara nishimwe. Arongera kandi no kuramukirizwa mu maguriro no kwitwa n'abantu rabi, abigisha. Yesu asobanura rabi icyo bishatse kuvuga. Arongera ngo ariko mwebweho ntimuzitwe rabi kuko umwigisha wanyu ari umwe. Ni ukuvuga ngo rabi bisobanura umwigisha. Icyitonderwa, guhura n'umuntu ngo nuko ari pasiteri wawe ari bishop ari inde ukaza ati temwigisha wacu, icyo ni ikosa Yesu yagaragaje. Dadi wo tuzabigarukaho kuko kindi gikomeye ni nabyo Yesu agiye guhita avuga. Ugasanga umuntu wamufashe ngo mwigisha twese turabigisha bene data. Ni uko tubigisha narwo twanga ko mutwita abigisha, kandi kubitwita nacyo bitwaye. Ariko ikibazo abafarisayo bari barabyambuye Yesu, bumva ko aribo bigisha Yesu atari bo mwigisha. Nubundi kubyitwa ntacyo bitwaye, ahubwo uwo mutima wo kugira ngo uburyo byakira n'uburyo ubifitiye inyota ushaka abantu babivuga, aho byabashije imbere y'Imana cyane. Kubahwa, kwitwa barabi, abigishwa, ibyubahiro. Bega niduhura bitembwira abantu uyu mukozi w'Imana murebe, uyu umwigisha afite amavuta, uyu mwigisha kandi nawe batabyumva niba ntabivuze bikamubabaza. Reka dusoze kugira ngo tugereho dusoreze. Arongera avuga ngo ariko mwebweho nimuzitwa rabi kuko umwigisha wanyu ari umwe, namwe mwese muri abavandimwe. Kandi ntimukagire umuntu wo mu isi mwita data kuko so ari umwe, ari uwo mu ijuru. Arabitwa ba data, bitwa ba dade. Abakristo bitwa bitango ni ba data, hari n'abaye bitwa ngo ni papa. Asoza avuga ngo kandi muzitwa bakuru kuko umukuru wanyu ari umwe, ari Kristo. Ubishara ko batubwiye ngo bakunda imyanya y'abakuru mu birori. None hano Yesu ati ntimuzitwa bakuru. Umva bari bafite amakosa menshi. Hari icyo bari bafite se, hari icyo batanyaze se tima. Asoza rero avuga ngo ahubwo uruta abandi muri mwe ajya b'umugaragu wanyu. Uzishyira hejuru azacishwa bugufi, uzicisha bugufi azashyirwa hejuru. Bene da tuba nkaho tubitse inyigisho yacu, ariko reka tubabwire aya magambo tukeneye kuyagarukaho ubutaha. Ariko murumva mu kibazo abafarisayo bari bafite.
kubigarukaho tugaruka muri ibintu bari barakoze tuze twizemo muri iki gihe cyacu nk'abakozi b'Imana uburyo abantu banyaze uburyo turi kwitwaramo twatwaye icyubahiro cy'Imana turi abakozi bacu ngo tubavuga ubutumwa tugatwara ishimwe ubwenge bw'Imana tukabuyambura tukumva ko turi abanyabwenge tukumva ko ari twebwe dukwiye gushimwaho kugira ngo Imana ishimwe tuzabigaruka turebe n'abantu bagiye batwara icyubahiro cy'Imana urumva tuzabigaruka turebe abantu bagiye batwara icyubahiro cy'Imana n'uburyo Imana yagiye bakubita hari n'uwo yakubise atahinduka inya ako kanya yes hanyuma turabararikiye gukomeza kubana natwe kuri iyi nyigisho tugaruka ku bakozi b'Imana kugira ngo tumenye ko twitwara tukurarikiye gukomeza kubana natwe ntuzaciye ku butaha hanyuma mukozi w'Imana ndagushimiye bwo kwitabira ubutumire bwacu ukaza kudufasha kugira ngo dusesengure ijambo ry'Imana ibi nibyo bikwiriye abana b'Imana kandi Imana ikomeze kukubaka no gushyigikira hanyuma turabibutsa gukora subscribe share ndetse na like kuri iyi channel kugira ngo mukomeze mu ubutumwa bwiza kudushyira amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwese amen.